tuganire mama Rwanda, urabona wibarutse babi n'abeza, ababi bamara abantu, jenoside tubura abacu, inshuti abavandimwe n'abaturanyi, ababi bamwe barahanwe, nyamara benshi baracyidegembya, na n'ubu inzirakarengane ziracyatikira. Mu bantu bose habamo abantu bose, hari abatutsi bishwe n'abishe, hari abahutu bishwe n'abishe, ingaruka n'izirobanura ziri hose. Dukeneye komisiyo kuri Rwanda, komisiyo verite Rwanda, tumenye ukweli nshini, Rwanda Truth Commission. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti za radio televiziyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, turabasuhuje. Dusuhuje kandi namwe mwese mwumva ururimi turiho tuvuga, abo mu karere u Rwanda ruherereyemo n'abandi bashobora kuba bumva runo rurimi. Uyu munsi dufite ikiganiro kidasanzwe, ni ikiganiro kigaruka ku biganiro twigeze gukora hashize imyaka, ubu ngubu ni imyaka hafi 5. Twakoze ikiganiro twise impagarike y'u Rwanda muri 2021. Uyu munsi rero turagaruka ku kiganiro kigiye kumera nkacyo, tureba u Rwanda rugeze hehe duhereye kiriya gihe. Inyito y'icyo kiganiro cy'uyu munsi rero, Rwanda uragana he. Turi kumwe na Dr. Theogene Rudasingwa. Nagira ngo mbere ko dutangira muhe ijambo asuhuze abatwumva, dore ko tutari tunamuherutse. Dr. Theogene Rudasingwa, urahora komeye. Turaho nawe mbanze ngusuze muvandimwe 6bel, murakomeye wanyu aho ngaho? Turakomeye, komera. Dusuhuze rero n'abavandimwe bacu hirya no hino mu Rwanda, hirya no hino ku isi, ariko cyane cyane abarwanashyaka bacu, ndetse n'abakurikirana ibiganiro bose, abakurikirana ibiganiro bya Rwanda Truth Commission, kuko turabizi ko hari benshi babikunda kandi babishishikariye. Nagira ngo rero mbasuhuze, kandi mbifuriza gukurikirana n'ibiganiro bizakurikiraho mu minsi iri imbere dutangiye uyu munsi. Murakoze, ubwo naba ngusubiza ijambo 6bel. Urakoze cyane, urakaza neza muri iki kiganiro. Abakunzi bacu bari bagutegereje. Ndibutsa abatwumva ko turi kuri radio televiziyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Dr. Theogene Rudasingwa akaba ari perezida w'ishyaka. Nibutsaga ko ikiganiro tugiye gukora ni nk'ikiganiro gisubiza amaso inyuma mu byo twatangaje muri 2021 mu kiganiro twise impagarike y'u Rwanda. Icyo gihe tubavuga ko ari manifesto yo gutabara abenegihugu, kubunga, kubomora, guharanira uburumbuke no kubaka u Rwanda rwihagazeho mu ruhando rw'ibihugu mpuzabihugu bya Afurika y'Uburasirazuba. Icyo gihe twabitangaje turi abantu 6: Dr. Theogene Rudasingwa, Eugene Ndahayo, Dr. Nkiko Nsengimana, Bwana Joseph Ngarambe, Jonathan Musonera na 6bel Musangamfura ubagezaho kino kiganiro. Muri icyo kiganiro cy'icyo gihe twerekanaga u Rwanda uko ruhagaze, tukanerekana amateka yarwo uko tuyasoma, tukerekana ibibazo bihari n'uburemere bwabyo, tukanerekana ubutegetsi buri mu Rwanda, inzira bwahisemo n'ukuntu iyo nzira twabona ko idashobora gukemura ibibazo birebire biri mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero turagira ngo turebe u Rwanda ruragana hehe, niba rukomeje muri iyo nzira. Nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Nagira ngo ntabatindiye, cyane cyane ko mwari mufite n'amatsiko yo kongera kurikira ibiganiro bya Dr. Theogene Rudasingwa. Nagira ngo ntabatindiye muhe ijambo ahite atubwira ibyo duteganirije uyu munsi. Dr. Theogene Rudasingwa. Murakoze cyane 6bel kumpa iri jambo. Mbanze ngushimire ko
mwateguye umwanya kugira ngo dutange umusogongero w'ibiganiro tuzahitisha kuri iyi radiyo televiziyo yacu mu minsi iri imbere muri aya mezi asigaye y'umwaka, dore ko umwaka ugenda nyine dusaba Imana ko tuzawurangiza amahoro, ndetse tubifuriza n'abandi bose, abanyarwanda bose ari abari mu gihugu no hanze yacyo, ko bazawurangiza amahoro. Nk'uko rero nyine ubivuze mu ntangiriro, u Rwanda ruragana he? U Rwanda ruragana he? Iyo tuvuga rero ngo u Rwanda ruragana he, birumvikana ko naho tuzatangira ni ukuvuga ngo nyuma y'imyaka 5, tuvuze mu magambo arambuye mu nyandiko n'ibiganiro byo twakoze, ngira ngo uzagerageza muri ibi biganiro ujye wibutsa abantu aho gusubiza amaso inyuma ibyo biganiro bimwe byo twagiye dukora, ndetse n'inyandiko twakoze tukayishyira mu ndimi zitandukanye, mu Cyongereza, mu Gifaransa, mu Giswahili, mu Kinyarwanda, banza twayishyize ndetse no mu rurimi rwa twari twashyize no mu rurimi rwo muri Espagne. yes. Ngira ngo muzibutsa abantu aho bashobora gusanga iyo mpagarike, kuko niyo dushingiraho. Turagerageza rero gusubiza amaso inyuma ngo turebe muri urwo rugendo rw'imyaka 5, ese u Rwanda, ibibazo byo twavuze u Rwanda rwari rufite icyo gihe, ese byaba byarakemutse? Niba bitarakemutse, ese byariyongereye? Niba byariyongereye, ese muri ibyo bibazo byo twavugaga ntihariho ibishobora kuba ndetse noneho byariyongereye ubukana? Mu byo tuzavuga rero, tuzavuga ko mu by'ukuri ibibazo byiyongereye, ndetse ibyinshi bikiyongera ubukana, ko inzira ikiri ndende, ko u Rwanda rwugarijwe n'ibibazo bikomeye cyane, haba mu gihugu imbere, kandi iyo tuvuga igihugu ntabwo tuba tuvuga ya misozi dukunda kuririmba tuvuga ko u Rwanda ari rwiza, imisozi gusa n'ibiyaga dukunze kuririmba mu ndirimbo. Ntituba tuvuga imipaka gusa, kuvuga ngo u Rwanda rukikijwe n'ibihugu runaka. Tuba tuvuga ngo umunyarwanda abayeho ate mu Rwanda rwa Kagame. Nibyo twavugaga mu mpagarike imyaka 5 ishize. Ubwo tuzongera kureba mu gihugu, tureba uko umunyarwanda amerewe muri iki gihe. Ibibazo byo twavugaga bya politiki byariho icyo gihe, ibibazo byo twavugaga mu rwego rw'ubukungu twavugaga icyo gihe, imibereho y'abaturage icyo gihe, tuvuga ibibazo u Rwanda rwari ntibyigeze bihagarara, intambara zo ubutegetsi bwa Kagame buteza mu karere, ibibazo byo twavugaga mu mibanire y'abanyarwanda ubwabo, ndetse twagiye tunavuga n'uko n'abanyarwanda, mu banyarwanda biyemeje yuko bagomba guharanira ukuri no guharanira u Rwanda rwo buri muntu wese yibonamo, u Rwanda rwagira abategetsi cyangwa se abayobozi mu by'ukuri bumva ko inshingano bafite nyamukuru ari uguharanira inyungu z'umuturage aho guharanira inda zabo, ko mu bantu biyemeje ko iyo nzira ariyo tugomba kunyuramo no gusubiza amaso inyuma natwe ubwacu tukavuga se ngo mu myaka 5 tugeze kuki? Ese mu yindi myaka 5 iri imbere noneho twavuga ko mu bisubizo byo twagiye dutanga mu mpagarike yo mu myaka 5 ishize, twavuze muri rusange inzira yo twiyemeje twebwe kunyuramo, ariko ntibyatubuza nanone kuvuga ngo muri iyo nzira yo twiyemeje urwo rugendo turugeze he?
hamwe n'abandi nabo biyemeje ko iyo nzira ariyo bashishikariye, ko ariyo nzira barimo muri rusange. Ni ukuvuga ngo dukunze kubyita ngo ni muri opozisiyo nyarwanda, kuvuga tutse urwo rugendo twaba turugejeje hehe, ese abanyarwanda bakangutse bate, bakangukiye imbaraga bafite, umusanzu batanga muri iyo nzira turimo. Umusanzu ndavuga muri rusange, kubera ko impinduka mu gihugu icyo ari cyo cyose ni inshingano y'abaturage. Tukibaza tuti se umunyarwanda inkunga atanga muri iyo nzira yo kwibohoza ingoma y'igitugu yaba igeze hehe? Muri rusange wenda kuko uyu munsi twagira ngo dutange uwo musogongero wo kuvuga ibiganiro byo tuzakora mu minsi iri imbere, icyerekezo tuzaba dutanga, no kureba cyane cyane uko twafatanya n'abanyarwanda b'ingeri zose, kuko ibibazo by'u Rwanda ntabwo ari ibibazo by'umwe, ntabwo ari ibibazo by'umunyarwanda runaka uri mu gihugu gusa, cyangwa se uri hanze y'igihugu, cyangwa se umunyarwanda ufite uko ateye. Ni ibibazo bya twese, ibibazo turabisangiye. Ni ukuvuga rero ko mu gushakisha inzira yo kubikemura tugomba gushakisha ingufu za benshi, kugira ngo iyo ngoma y'igitugu dushobore kuyishyira iruhande, ariko cyane cyane tuniyemeze ko ibyo tugerageza kubaka ari ibintu bizagira uburambe, atari ukuvuga gusa ngo dushishikariye guhirika ingoma ya Kagame nk'ukuntu nyine bikunze gushishikarira abanyarwanda mu bihe byagiye bitandukana. Tuvaneho Kinani, tuvaneho Kayibanda, tuvaneho ubwami, ariko buri gihe umunyarwanda agasigara mbese ahanze amaso ibindi bizahinduka, ariko we mu mibereho ye uko abayeho mu gihugu ntibihinduke, ahubwo ingoma zigahindura imirishyo gusa, ariko nta byinshi byahindutse mu gihugu. Ndumva mu ntangiriro icyo nagira ngo mvuge 6BR, kuvuga nk'umusogongero ibyo dushaka kuzavuga mu minsi iri imbere. Urakoze cyane Dr Theogene Rudasingwa, nizeye kuri unyumva neza. Koko muri 2021 twatangaje inyandiko twise Impagarike y'u Rwanda muri uyu mwaka wa 2021. Icyo gihe twerekana ko u Rwanda uko rumeze biteye impungenge, twerekana ko nyuma y'imyaka 27 kuva muri 94 ubwo FPR Inkotanyi yafataga ubutegetsi, ingoma y'igitugu yashyizweho na General Kagame yahungabanije abanyarwanda bakadagadwa. Icyo gihe twerekanaga rwose ko abantu bihebye, ko mu nguni usanga barimo, usanga mbese abantu hari ukuntu bijujuta, ariko bucece nka kwa kundi agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike itoramo. Twasesenguye abanyarwanda b'ingeri zitandukanye bo mu bice bitandukanye, uko bahagaze, uko bamerewe. Ndibuka twavuze uko Abatutsi bamerewe, uko Abahutu bamerewe, uko Abatwa bamerewe, ndetse tuvuga ku bukungu bw'igihugu uko bumeze, tuvuga ku Rwanda mu karere, tuvuga n'ikibazo cyo gukangisha igisirikare n'umuco wa gisirikare mu gihugu. Twerekana uko ingoma zasimburanye muri iyi myaka iheruka, ukuntu igisirikare cyagize uruhare rukomeye kandi kenshi ugasanga atari n'uruhare rwiza. Tuvuga ku ntasi kirimbuzi za DMI ya General Kagame. Tuvuga ku bintu byo guhungabanya umutekano n'ubusugire bw'ibihugu by'akarere, ariko icyo gihe uko twabivugaga ubu biragaragara ko byafashe indi ntera, cyane cyane intambara yo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe twavuga ko u Rwanda nyine rwariho rwitegura gukora y'intambara ikomeye cyane, kandi koko iyo ntambara yarabaye, irakomeza, kandi n'ubu irakomeje. Ibice bimwe by'icyo gihugu biracyagenzurwa n'ingabo z'u Rwanda, niyo zakwita amazina atandukanye, ariko ni ingabo z'u Rwanda.
nk'uko tubizi nk'abanyarwanda, nk'uko ndetse n'amaraporo mpuzamahanga nayo abihamya, berekana ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo arizo zigenzura utwo duce two muri kariya gace kegereye u Rwanda n'u Burundi, ndetse intambara ikaba ikomeje. Birumvikana rero ko uko twasesenguraga u Rwanda kiriya gihe n'aho tugeze ubu ngubu byarushijeho kuba bibi kurusha uko byari bimeze kiriya gihe, cyane cyane ko icyo gihe Kagame yasaga n'aho agifite ishusho mbese yarakiri nka wa muntu uri inyuma ya rido, nk'umugeni uri inyuma ya rido utaragaragara. Ariko iyi ntambara rwose yamwambitse ubusa ku buryo abantu baramubonye, ndetse bamwe mu bari bamushyigikiye mu bihugu by'amahanga byari bimushyigikiye byamuhaga ubushobozi butandukanye, bimwe byarifashe, ibindi ndetse biranavuga biti tuzahagarika inkunga zose nibikomeza uko bimeze. Ibindi nabyo twabonaga ari inshuti z'akadasohoka, nabyo ubu bisa naho byifashe ku mugaragaro, byahungabanije Kagame. Muri uko guhungabana kwe noneho ahungabanya byinshi mu gihugu. Abatavuga rumwe nawe yarongeye aravuyanga, arafunga abandi irengero, hanze naho aracyahigisha abantu uruhindu, ku buryo mbese usanga uko guhungabana kwe gufite ingaruka no mu mitegekere ye mu gihugu ubu ngubu. Ugasanga ari ikintu gikomeye, ariko abanyarwanda aho bari hose, haba ari mu gihugu no hanze, icyo bibaza baravuga bati ejo tuzamera gute. Ndibuka nk'umwaka ushize rwose hari igihe abantu babonaga intambara iri ku marembo y'u Rwanda, bavuga bati iyi ntambara ishobora kuza ikatugeraho hano mu murwa mukuru w'u Rwanda, mu gihugu cy'u Rwanda, intambara ikahagera, cyane cyane ko abanyarwanda bari bamaze iminsi babona kuko abanyarwanda bapfa ku rugamba ibyo ari byose n'abana b'u Rwanda. Iyo miryango myinshi ifite abana bayo kuri urwo rugamba, hari imiryango igenda ibona amakuru y'uko umwana wabo yaguye kuri urwo rugamba. Urugamba mu by'ukuri abanyarwanda, iyo dukurikije amakuru tubona, batumva impamvu yarwo, batumva impamvu abanyarwanda bagomba gupfira muri Congo kariya kageni. Uko rero nubwo intambara itaje mu gihugu ngo ize gusenyagura ibintu mu Rwanda, ibyo byose abanyarwanda bariho barapfa kubera ko imiryango nta n'uburenganzira ifite bwo gushyingura no kuririra abayo bariho bagwa kuri urwo rugamba. Ariko uko biri kose, inkuru mbi ntiyoberana, imiryango imenya ko abayo bariho bagenda bapfa bagwa muri Congo, kandi biracyakomeza. Ikindi abanyarwanda babona ni uko hirya no hino mu gihugu igisirikare kiracyashakisha abajya kurwana. Ibyo nabyo rero bigera ku miryango myinshi, ku buryo mu Rwanda abaturage iyo babajije bakubwira ko bari mu ntambara, ko igihugu kiri mu ntambara. Intambara irabera hanze y'u Rwanda, ariko n'abanyarwanda bariho bayirwana. Nabyo rero ni ikibazo gikomeye cyane, gituma n'ibintu byinshi abanyarwanda bakoraga batera agatambwe birwanaho, byinshi byaradindiye cyane cyane ko ububanyi bubi n'amahanga bwatumye byinshi byazaga mu gihugu, amarembo amwe n'amwe arafunze ku buryo ibintu byafashaga abanyarwanda biturutse mu baturanyi bimwe ntabwo bikiza, n'ibiza biza ari bike cyane, cyangwa bikaza ari forode, bigatuma n'ibiciro byabyo batabishyikira. Ikindi kibazo kiri mu Rwanda ni ikibazo cy'inzara. Nagira ngo rero, nk'uko wari umaze gusobanura nyine, ko ibi biganiro tuzakora byinshi bitandukanye, tukagenda dusesengura ibintu bitandukanye mu buzima bw'abanyarwanda, kugira ngo twerekane uko igihugu gihagaze ubu ngubu nyuma y'imyaka 5 nyine dutangaje biriya. Nagira ngo yenda ube wagira icyo wavuga nko ku ngingo z'ibanze, cyangwa se ku byo twazibandaho mu kiganiro cy'ubutaha, kugira ngo abadukurikira tube tubasogongejeho, bitegure ikiganiro cy'ubutaha bazi mu by'ukuri ibyo dushaka kuganiraho. Dr. Theogene Rudasingwa. Murakoze, uranakoze kunyunganira nyine mu kwibutsa abantu ibyo twavuze muri iyo nyandiko impagarike, ndetse n'ibiganiro byo twakoze byinshi muri icyo gihe.
mu by'ukuri kuko ibibazo nk'ukuntu bimwe ugiye ubikomozaho nta cyahindutse uretse ko byiyongereye ubwinshi ndetse bikiyongera n'ubukana. Kimwe mu byo nshaka kuzatindaho kuko bikunze kuntwara igihe, ni na kimwe mu mpamvu ngubu ngubu nari maze igihe ntagaragara kuri iyi radiyo, nuko si uko iyo ntagaragaye kuri radiyo si uko hari ibindi byo mba mpugiyemo byanjye bwite. Buri gihe uru rugamba rwo turiho ni urugamba rukomeye cyane, rufite n'isura yo abanyarwanda mu mateka yacu tutigeze duhura nabyo. Kuko uko ubwami bwaje gusimburwa na leta ya gikoroni, uko leta ya gikoroni mbese ubutegetsi bwa giko bushingiye ku bakoronije u Rwanda, cyangwa se uko revolusiyo yabaye muri 1959, ibibazo revolusiyo yahuye nabyo mu kugerageza gutsimbura ubutegetsi bumaze imyaka n'amagana, uko abakurambere ba revolusiyo 1959 bashoboye ibyo bakoze bashoboye kugeraho n'ibyo batashoboye kugeraho, ariko amaherezo bavanyweho n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Uwo yakoresheje nyine gukoresha igisirikare kuvanaho Kayibanda, cyangwa se ibyo twakoze twebwe inkotanyi tugatera u Rwanda muri 1990, tukavanaho ubutegetsi muri 1994, hakajyaho FPR ikaba ikiriho nyuma ubu ngubu y'imyaka hafi 30 ishize. Ubu ngubu isi irahinduka, kandi irahinduka mu buryo natwe abanyarwanda tugomba kurushaho kumva uko isi ihinduka ndetse n'ingaruka bifite kuri iyi nzira yo turimo twebwe nk'abanyarwanda turimo gushakisha ngo se ibibazo byacu by'abanyarwanda twabibonera muti ki, tuzabibonera umuti ryari, mbese muri uko guhinduka kw'isi ko turimo muri iki gihe, ese bifite ingaruka ziduha icyizere ko wenda kera hari igihe abantu batekerezaga ngo hari abantu bashobora gufasha abanyarwanda ngo muri iyo nzira yo barimo yo gushakisha uko twabona igihugu kigendera ku mategeko, igihugu kigendera kuri demokarasi, igihugu ubutegetsi buha uburenganzira, nako si n'ubutegetsi buha uburenganzira, abanyarwanda bagomba kwiha uburenganzira bubagenewe, uburenganzira bwa kiremwamuntu, igihugu kibanye neza n'abaturanyi. Ibyo byose gutekereza ko hari abandi bantu bazabidufashamo. Kimwe mu biganiro byo tuzakora ni ukwereka uko isi irimo guhinduka n'ingaruka bifite kuri uru rugamba rwo turimo. Icyo ngicyo ni kimwe mu byo tuzakora kandi tuzanatindaho, kuko ni ikibazo gikomeye cyane gifite aho gishandikiye henshi, ku buryo birasaba yuko abantu barushaho gutekereza, kongera gutekereza ndetse bundi bushya, kuvuga ngo niba isi iteye itya, twebwe abanyarwanda dutekereze dute, dukora iki, dushingiye konteksti yo turimo. Konteksti yacu ni iy'akarere aho ngaho turi, kuko u Rwanda aho ruri nta handi dushobora kururemera ni aho ngaho. Mbese nka ya ndirimbo bavuga ngo uzakirira kuri wa musozi utuyeho, nta wundi ushobora kujya, kandi ntawe utoranya abaturanyi. Niho turi, aho niho dutangirira. Naho harahinduka, Afurika irahinduka, isi irahinduka. Icyo ngicyo ni kimwe nagira ngo mvuge tuzatindaho, kuko kimwe mu byo mu mirimo yo nshinzwe muri uyu muryango wacu nyine, ahanini ni ukubangira ugutwi ndetse no kuvugana n'abantu benshi, harimo n'abanyamahanga bose, ukumva imitekerereze yabo, baba abanyafurika baba abanyamahanga bo hanze ya Afurika, ukumva mbese ibari ku mutima
n'ibibagenza n'aho bagana, noneho wowe bigatuma urushaho kwiyumvira ko nawe ugomba gutekereza bundi bushya bishingiye uko iyo si turimo irimo guhinduka. Icyo tuzagitindaho cyane, tuzagikoraho ibiganiro. Ikindi cya kabiri tugomba kuzakoraho ikiganiro kuko nk'ukuntu tubizi mu bibazo bituma rimwe na rimwe n'iyo urebye hirya no hino mu banyarwanda, cyane cyane twebwe twaniyemeje kuba muri iyo nzira itoroshye na gato yo gushakira ibibazo u Rwanda rufite ibisubizo. Mu Rwanda, abari mu Rwanda ni imbohe, ni hostages, niko twabyise no mu mpagarike. Ikintu cy'ubwoba mu banyarwanda, abanyarwanda bari mu gihugu bafite ubwoba, birumvikana, kuko ugize utya akarepfura baramwica cyangwa akaburirwa irengero cyangwa se bakamufunga nk'ukuntu yagiye, nabo yari yarafunze, ubu ngubu ubu ari mu kindi cyiciro nka biriya byo gusubiza Madame Ingabire mu munyururu, n'abandi bose bafunze, abo ba Mushayidi, lisiti ni ndende, urutonde rwabo ni rurerure. Abantu bamaze mu minyururu imyaka myinshi bazira ibitekerezo byabo, cyangwa se bazira kumva ko bashakisha ibisubizo ku bibazo by'u Rwanda rufite. Ibyo byose rero ubutegetsi bwa Kagame bubikora kugira ngo bubibe ubwoba niyo ntwaro ikomeye cyane kuri Kagame. Kimwe mu biganiro byo tuzakora, tuzibaza ngo se ubu bwoba bwo dufite hanze, n'abari hanze, nzi abantu benshi bo tujya tuvuga, nubwo turi hanze ahangaha mu bihugu bifite bigendera ku mategeko, ariko ukaba ari kumwe n'umuntu muri mu cyumba, mwatangira kuvuga iby'u Rwanda agatangira guhwihwisa, akatangira kukubwira, njye nkunze kuba ko se ahangaha nanone ibyo biramenyerewe mu Rwanda. Ahangaha ko turi muri Finland cyangwa se turi muri Amerika cyangwa muri Canada, ubu Kagame ashobora no kuba twumviriza akoresha aya matelefoni yacu, ariko twebwe ibyo tuvuga no kuri iyi radiyo tuvuga ku mugaragaro nibyo tuba tuvuga n'ahandi hose, nta bundi bugambanyi bwo dufite. Ariko hari icyo kintu cy'ubwoba, kubera ko no hanze anyuzamo nyine akagira abo yicamo muri twebwe, buri gihe tukaba tuzi ko hari abahiga, ibyo biba bwabo bwoba. Ubwo bwoba rero ni intwari ikomeye cyane mu burambe bw'ubutegetsi buteye nk'ubwa Kagame. Icyo tuzongera kugira icyo tukivugaho, no kuvuga ese twakirwanya dute icyo kintu cy'ubwoba mu banyarwanda, kuko cyane cyane rero mu bayobozi, kuko inshingano ya mbere y'umuyobozi ni ukumara ubwoba abayobora. Ntabwo Sixbert, wowe nanjye dushobora kuba dufite ubwoba bwo kudatinyuka no kuvuga ngo tuvuge ku mugaragaro ibyo twemera, tuvuge ibibazo by'u Rwanda, tuvuge uko ubutegetsi bwa Kagame butubangamiye. Nituba dufite ubwoba bwo kuvuga ibyo ngibyo ari amagambo gusa, ibindi bikomeye by'urugamba ruba rusaba, twashobora dute kubikora? Abadukurikiye aribo tugomba kumara ubwoba. Icyo kintu rero cy'ubwoba nifuza ko tuzakigirira umwanya, tukagerageza kureba uko tugishakira igisubizo. Hari ikibazo cy'impunzi. Ubu ibyo twumva nyine, ngira ngo urakurikirana Sixbert, ndabizi ukurikiranira hafi. Dufite impunzi hirya no hino, cyane cyane ariko muri Afurika ndetse hariya muri Congo. Ubu hari ibyo ugezaho ukanyuzaho ukabona nyine bavuga ngo hari impunzi ngo zasubiye mu Rwanda zingahe, 10, 20, ngo abantu ariko haracyari ikibazo cy'impunzi. Ikibazo cy'impunzi rero kiracyari cyose, nubwo bavuga ngo amasezerano basinye na Congo, ayo masezerano basinye na Congo nyine ukukurikirana bivuze muri bike wavuze, ikibazo cy'intambara kiracyariho. Abayirwana mu bana b'u Rwanda baracyagwa kuri urwo rugamba,
imyanya iyo bafashe baracyayirimo, hirya no hino baracyafata imisozi muri Congo. Numvise nyine muri iki gihe bavuga ko ndetse noneho bagiye gutangira no gutanga za viza zabo, ya repubulika yo Kagame ahora yifuza we na ba Kabarebe bazashyiraho nyine hariya muri Kivu. Birasa nkaho bayikabakaba, kuko numvise ngo ko bashaka gushyiraho ngo tubyita barashaka amafaranga gushyiraho ibyangombwa mbese byaho, bagashyiraho ndetse n'amafaranga amafaranga na za pasiporo n'ibindi. Ibyo byose rero ubundi wakavuze ngo ikibazo cy'impunzi kizarangira, kuko n'ikibazo ubundi bitwikira cyo muri Congo ari nacyo cyagiye, uretse ko hari n'ibindi gishingiyeho bidaturuka kuri Kagame gusa, hari n'abandi banyarwanda biturukaho, ariko ntabwo ikibazo cy'impunzi aho ziri muri Afurika hirya no hino, aho ziri mu Burayi, aho ziri muri twese abantu bahunze, ntabwo ikibazo cy'impunzi cyari cyarangiye. Nacyo rero tugomba kuzagishakira umwanya tukagira icyo tukivugaho. Nari nkomoje ku kibazo cy'abantu bafunze bakiburirwa irengero, abicwa, ibyo bibazo birahari, kandi tugomba kuzagira icyo tubivugaho. Hari ibibazo dukunze kuvuga muri Rwanda Truth Commission bijyanye no kubwizanya ukuri, kuko jenoside yabaye yahitanye Abatutsi, twe tukongera ko hari na jenoside yakozwe na FPR yahitanye Abahutu. Icyo cyo kuvugisha ukuri uretse twagatangiye kukivuga twebwe turi hanze aha ngaho, kuko twumva ko nubwo hari za risike, ariko ntabwo kubivuga wavuga ngo Kagame ngo araguhiga muri iri joro, ngo ko twavuze ko ari we ari n'abasirikare akuriye ko bakoze iyo jenoside y'Abahutu. Ibyo twabivuga kuko mu byo twiyemeje, nubwo ari ikibazo cy'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ari ikibazo cy'ubutabera, ariko n'ikibazo cya politiki. Kuko niba ufite muri sosiyete nyarwanda abantu bumva ko barenganye kandi baburijwe n'uburenganzira bwo kuvuga ibyababayeho, ntabwo bavuga ngo urubaka igihugu kizima, ngo kijye imbere, kiyubaka, nyamara ugifite abo bantu barenganye kugeza no kuri aya magingo batararenganurwa n'ubutabera. Icyo kibazo turacyagifite, ngira ngo tugomba kuzagishakira ikiganiro nacyo tukagisubiramo. Hari ubusumbane mu gihugu bukabije, ibyo ngira ngo mu biganiro byo mwagiye mukora na Yozefu mwagiye mubikomozaho, ariko iyo urebye nifuza kuzakora ikiganiro cyerekana mu by'ukuri umutungo wa Kagame uko ungana. Nubwo hari byinshi byabaye muri iyi myaka, sinavuga ngo nzi umutungo we wose, ariko niba hari abantu nibura bagomba kuba bazi amavu n'amavuko y'umutungo wa Kagame, kuko ndamuzi, nawe Sixbert uramuzi. Tukigera i Kigali muri 1994 ubutunzi yari afite nuko ahagaze ubu ngubu, nta muntu bya bindi mu mvuga y'Abanyarwanda bavuga ngo batunze ibya mirenge, iyo mirenge sinzi ibyo yari atunze uko, ariko niba yari mu Rwanda urwo rwo twumvaga wenda yari afite inka, wenda afite intama, sinzi aho yararaga mirenge uwo ngo bavuga, sinzi muri iyo mvugo ngo umuntu wari utunze nk'ibya mirenge. Undusha ikinyarwanda n'amateka, wenda rimwe uzambwira ibya mirenge ibyo yari atunze ibyo ari byo, wenda n'amataka n'isambu n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ariko mu by'ukuri nta gihe u Rwanda mu mateka yarwo rwigeze rugira umwami cyangwa se umutegetsi ufite nk'ibya Kagame. Nzakora ikiganiro umutungo wa Kagame ungana iki, yawuvanye he, uri hehe, awubitse he. Nzabikoramo ikiganiro, kubera ko iyo urebye Kagame uko abayeho,
birenze n'aba bantu mbese b'abakire tujya tubona nk'inaha ngaha muri Amerika, ibihangange nyine bafite amafaranga menshi cyane, ndetse bo kandi bo bakuye muri za bizinesi zo babamo, si ukuvuga ngo ubona ni ibintu byo bagiye kwiba. Ariko iyo urebye uko Kagame abaho, nguwo mu magare, nguwo mu modoka zisiganwa, bya bindi byashaka ngo kuzakora mu Rwanda, ngira ngo iyo gahunda yo afite, akirwa mu bintu bya za basketball, anyanyagizamo amafaranga menshi, ukareba amafaranga ashyira muri ibi bintu mbese by'imipira y'amaguru yirirwamo. Ibyo byose niko abyirirwamo yicunga. Sinzi umuntu wavuze ngo ajya mu Rwanda agiye kurusura, ngo asigaye ajya mu Rwanda agiye kurusura, kubera ko mu by'uko Kagame yibera hanze arimo kwicunga muri ayo mafaranga. Ariko byose Kagame ni umuntu ukunda ifaranga cyane, ifaranga ashyira ku mufuka we na famiye ye. Si ukuvuga ngo abacunganyizwa no kujya gushakira imibereho y'abaturage. Nituba tuvuga imibereho y'abaturage rero, tuzacukumbura tuvuge ngo tuzashake umuturage umwe utuye ahantu aho ariho hose, urebe uko uwo muturage abayeho, uko umugore we abayeho, uko umwana we abayeho, uko abantu babayeho mu mashuri, uko ubuvuzi, aho bajya kuvuza abana babo barwaye, cyangwa se aho batajya kubavuza kubera ko ari kure. Ariko ibyo tubigereranye n'ukuntu Kagame abayeho hamwe n'agatsiko ke. Yes, ibyo ngibyo birakenewe cyane kugira ngo abantu barebe uko Kagame umutungo afite uko ungana, n'uko abayeho tubigeranye n'umutungo wa mukene utuye muri segiteri runaka, n'ukuntu abayeho muri iki gihe. Icyo tuzakimaraho, nifuza ko tuzabigiraho ibiganiro, cyane cyane tunabifashijwemo na Yozefu ukunze kugira ubwo bushakashatsi. Hari ikibazo wakivuze mu bintu bimwe mu ntangiriro, uvuga ikintu mbese sosiyete aho agaciro gahabwa ibintu bya militarism, sinzi n'ukuntu wakivuze, 6B, ibintu by'igisirikare. Uzumve nibyo bihabwa intebe militarism buri gihe, kuko iyo muri society ndetse n'ubutegetsi bushingira gusa kuri violence, kuvuga ngo ntawe ufite ijambo keretse ufite imbunda, ntabwo tuzaguha ijambo, kandi nuvuga ibyo tudashaka tuzakwica. Bya bindi Kagame yakunda kuvuga ngo we ntabwo akeneye abamukunda, ngo akeneye abamutinya. Nta kindi bamutinyira ko abafunga, abica, cyangwa se akabagira impunzi. Ariko wumva mu gihugu hari icyo kintu cyo kumva ko mbese umusirikare runaka, nyamara n'abo basirikare nacyo bishingiye kuri icyo ngicyo. Nyamara tuzavuga uko umusirikare runaka abayeho muri gisirikare cya Kagame. Uretse ibyo byo tuvuga ko kuva dutera muri 1990 kugeza kuri aya magingo, icyo gisirikare gihora kiri mu ntambara zande ziganisha iki? Ese umusirikare abayeho ate? Aho bajya hirya ngiyo za Darfur, aho bajya muri za Sudan, abajya muri za Central African Republic, aho bajya muri za Mozambique, bitwa ngo kujya kurengera amahoro yo badafite mu gihugu. Kagame ngo akabohereza, nyamara ababohereza kubera ko peacekeeping nayo yabaye ubucuruzi bwa Kagame, kuko amafaranga agenerwa abo bantu Kagame igice kinini agikubita ku mufuka. Ibyo byose izo zari zagenda akorana na ba Macron muri za Mozambique, akajya kugira abasirikare b'u Rwanda bacenshuro byo kurinda ibigega bya Total muri za Mozambique hirya no hino. Ibyo byose umusirikare rero uko abayeho, noneho ugera no kuri kwa abajenerali. Rwanda rugira abajenerali, hari inflation y'abajenerali.
wibaza uti abajenerali bari ku gatebe bangana iki, tuzabashyira ku rutonde abajenerali bose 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 bicaye nabo yagize bari ku gatebe, ariko ni nk'ingwate ze kuko ntawinyagambura, ntawe uvuga. Numvise ko hari na bamwe ngo yambika bene, ni nk'imidende, ya midende bya bindi byo bambika inka cyangwa se imbwa z'inzungu, ariko cyane cyane byo biba bishaka kugira ngo bamenye buri gihe icyo ari cyo, cyangwa se ibyo bambika mu butabera hirya no hino, n'iyo ngiyo iwanyu bigomba kuba beri 6 bed, kugira ngo bamenye igihe icyo ari cyo cyose aho uba uri. Abajenerali ba Kagame hari benshi ngo bambaye utwo tuntu, iyo midende igomba kwereka Kagame mu masaha 24 iminsi 7 kumenya aho buri umwe aba ari. Ni nk'ingwate ze nabo. Tuzavuga uko icyo gisirikare kimeze. Ibyo ariko tunavuge n'ububanyi n'amahanga, diplomasi ya Kagame yifashe ite, kuko nabyo tugomba kubishakira umuti. Tugomba gutekereza indi diplomasi idashingiye ku bintu nk'ibyo ngibyo by'iterabwoba, gucuruza impunzi. Ahantu hose havutse ikintu cyo kwirukana abantu bashakisha ubuhunzi muri za immigration hirya no hino, Kagame aravuga ati mubanyohereze mubanyohereze, ariko nta kindi aba ashaka. Ibintu bibiri, no kuvuga icya mbere aba ashaka ni amahera, ni amafaranga, kuko ibyo bihugu kuva yaba ari iki ngiki cyangwa se bya bindi yashakaga mu Byongereza byagushije amazuru, ni ibintu biba aba ashaka kuvanamo amafaranga. Ariko ikindi abivanamo ni uko igihugu cyagufashije nako cyakohereje abo kidashaka. Ubwo no kuvuga ngo no bibazo byose byose by'ufite utera abaturage bawe cyangwa se uteza abaturanyi, no kuvuga ngo ntacyo tuzakuvugaho, ariko dufashe ni magirirane, turagufasha kuri ibyo ngibyo, ariko nawe ntacyo tuzakuvugaho. Abaturage bawe wabica, ibyo birakureba, twebwe ntabwo bitureba. Ibyo bintu mbese bya blackmail abamo muri izo diplomasi ze, iyo wongeyemo rero n'iby'ubwicanyi abakurikiranye byo kuduhiga hirya no hino, ibyo nabyo, iyo diplomasi nabyo tuzagira icyo tubivugaho. Ngibyo ni nk'umusogongero 6 bere, ni bimwe mu byo tuzaganiraho. Urakoze cyane Dr. Theogene Rudasingwa. Ndumva umusogongero uwutanze rwose kugira ngo abadukurikira bamenye ko bashonje bahishiwe. Cyane cyane ingingo uvuzemo zirakomeye cyane, tuzagarukaho twerekana uko u Rwanda ruhagaze n'aho rwerekeza. Ikibazo cy'igisirikare cy'ingabo cyo kuragiza abaturage ingabo, izo ngabo zigahora mu ntambara. Kuva Kagame yafata leta yifashe mu ntambara, ingabo ziri ku rugamba kugeza ubu ngubu, ziri ku rugamba kugeza ubu, ndetse abasangirangendo be b'icyo gihe bose ubu bararigise, ntawe ukibabona, nk'uko umaze kubivuga. Bari ku gatebe, barafunze, abandi barapfuye mu buryo budasobanutse, abandi barahunze. Asigaye ni nk'aho mbese ari we Mosi wacyuye abanyarwanda bari barahunze, agatabara igihugu akakigena uko ashaka. Birumvikana rero ko ubutegetsi nk'ubwa Kagame koko ahakwa ku mahanga kugira ngo akomeze ayo mahanga amwemerera akora icyo ashaka mu gihugu cye, yica uwo ashaka, adurumbanya aho ashaka. Bityo rero nawe akemera ikintu cyose kivuye muri ayo mahanga, ari ukwirukana impunzi badashaka, ari ukwirukana n'abantu bakoze ibyaha bikomeye cyane, bariho bakurikiranwa n'inzego z'ubutabera nko muri Amerika aho ngaho, bakagirana amasezerano n'u Rwanda rwo kuvuga ngo abantu bakatiwe n'inkiko za hano ibyaha biremereye cyane, mubakire bave ku butaka bwacu bazi iwanyu. Kuba umutegetsi wa Afurika yemera ikintu nk'iki, nta rukozasoni ruruta urwo ngurwo. Ni ukuvuga abantu bakoze ibyaha mu gihugu, ni abenegihugu se cyangwa n'abimukira bo muri icyo gihugu,
bakavuga bati aba bantu bakora amahano n'abanyamahano, twe ntitubashaka ku butaka bwacu, ni mu batware. Byanyibukije bya bindi ibihugu byo mu Burayi cyangwa ibihugu bikize, hari imyanda ihumanya iva mu nganda zimwe na zimwe zikora ibintu by'amakuraho, mbese amashanyarazi n'ibindi, cyangwa se n'abubaka n'ibyo bibunda bya kirimbuzi. Hari imyanda ihumanya baba bafite. Iyo myanda ihumanya hari ibihugu bagenda basaba muri Afurika ko bagenda bayimena iwabo kugira ngo iyo myanda itazahumanya abaturage babyo. Hari abategetsi b'Afurika babyemera. Nabyo rero naho bavuga bati abantu bakatiwe urwo gupfa cyangwa abantu bakoze amarorerwa, hano turagira ngo batujyanire babe bari iwanyu, babe iwanyu, babe ariho baba. Ni ikintu gikomeye kuba umutegetsi wa Afurika byemera abantu, kandi ugasanga haravuga ngo uyu mutegetsi ngo areba kure. Ni urukozasoni. Dr. Theogene Rudasingwa, urakoze cyane. Umaze kubwira abatwumva, ubahaye umusogongero w'iki kiganiro, u Rwanda ruragana hehe. Tuzakomeza mu biganiro bitaha. Sinzi niba hari icyo bashaka kongeraho mbere yuko dusoza kino kiganiro. Oya, ni ibyo ngibyo, ni ukubashishikariza kuzakurikirana ibyo biganiro, ariko no kuzajya wenda uzababwira uburyo bashobora kujya bohereza ibibazo, kugira ngo wenda no tujye tunatangira mu kiganiro cy'ubutaha kubibaza abantu bamwe baba bafite, kugira ngo tujye tugerageza kubisubiza. Giye kuba gusa nk'aho tuza aha ngaha kwigisha tukisubirira iwacu. Murakoze cyane Dr. Theogene Rudasingwa. Koko reka nibutse abashaka kutwandikira ko dufite adresse ngurukanabutumwa bashobora kutwandikiraho, rfm-ishakwe@gmail.com. aho ngaho abantu bashobora kutwandikira. Nabonye kimwe nuko n'aha ngaha kuri YouTube aho tunyuze ibiganiro, ibyo ari byose abantu iyo bahanditse ubutumwa turabubona, abatubaza ibintu bitandukanye turabibona, ku buryo mu biganiro biri imbere tuzajya tubisubiza. Nagira ngo ngushimire ku kiganiro cyiza uduhaye, nshimire abaduteze amatwi, kandi dusoze kino kiganiro tukigarukiza aha ngaha. Ndibutsa abatwumva ko iki kiganiro twagihaye inyito Rwanda uragana hehe. Nkibutsa ko twerekanye gahunda y'ibiganiro duteganya imbere, duhereye ku mpagarike y'u Rwanda twatangaje muri 2021, twerekanaga icyo gihe uko u Rwanda ruhagaze. Nyuma y'imyaka 5 hahindutse iki, ibintu bimeze bite, naho nyine tuganisha bino biganiro, bityo tukanerekana n'inzira za gahunda zo kuzahura igihugu. Izo gahunda ziteye zite? Ese abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa General Paul Kagame turi migambi iki kugira ngo tuzatabara igihugu cyacu? Ese abari mu gihugu hazakorwa iki kugira ngo abantu bashobore kwinyagambura, kugira ngo abantu batotezwa bari kuri iyo ngoyi, kugira ngo ba bantu koko bashire ubwoba? Tuzakora iki kugira ngo tubamare ubwoba? Kuko umunsi bashize ubwoba byanze bikunze bazashyiraho ubutegetsi bubanogeye. Nagira ngo rero ngushimire, nshimire abaduteze amatwi, dusoreze ikiganiro aha ngaha. Mukomere. Rwanda Truth Commission, umvishakesha hitamu Rwanda rwiza, sinzozi n'impamo, muze turutaheye. Hitamu Rwanda rwiza, sinzozi n'impamo, muze turutaheye. Hitamu Rwanda rwiza muvandimwe, hitamo tsinda ubwoba, shiri ku bute tubikore, haguruka duhange dusa n'ibyangiritse, tubaka u Rwanda rushya rw'ejo hazaza. Muvandimwe aho uri hose ndagusaba hitamo, urushaje n'ibibi byarwo turutera umugongo,
turareba imbere nagusubira inyuma muze dufatanye hitamo u Rwanda rwiza sinzozi n'impamo muze turutahe hitamo u Rwanda rwiza sinzozi n'impamo muze turutahe dufite ishema ryo gukunda igihugu ibuka bose mama rengera bose tuberewe n'ukuri ntituvogerwa kandi ntituvogera dukenyeye umwenda w'urukundo twiteye ukuri kurandura imizi ibibi n'amarira yoho duhobera ubutabera maze twimakaza umuco wo kugangahururwa tubyaye hitamo u Rwanda rwiza sinzozi n'impamo muze turutahe hitamo u Rwanda rwiza sinzozi n'impamo